ngiyi Bibiliya ndi umupasiteri. Sinigeze mpuza Siya n'uriya mugabo. Sinigeze mpuza Siya n'uriya mugabo. Sinzi nuko bakundanye, sinzi n'igihe bamaze gukundanira, cyokora nabimenye byabaye. Uko niko kuri kwanjye ndi kubwira abakunzi ba Pastor Mutesi, ndi kubwira abafana ba Pastor Mutesi batazi ibi bintu ibyo ari byo, kuko iyi ni propaganda yakozwe. Ngiyi Bibiliya sinzi umuntu wasohoye ari amajwi anayasohora, sinzi icyo yaragamije. Ndashaka kubabwira ko ngiye gusezera YouTube, ngiye gusezera YouTube kubera impamvu z'akagambane gahari, impamvu z'urugomo n'ubugome biri muri aba bantu. Ndayisezeye. Izi message nazisoma, ariko namara kuzisoma mumenye ko isaha n'isaha uyu muntu ashobora kunyica nkuko yabimbwiye, ariko wenda niba icyo yamuhoraga ari uko ndi kuri YouTube nimpava wenda ntabazaba akinyishe nkuko yabimbwiye ngo ahantu ashaka kuzashyira. Yarari kumbwira ngo wandaya we, wa mbwakazi we, ndaje vuba nkwanikirize, nubwo wigize indaya y'abasirikare ngo urakanga, njyewe wapi ndaje nkwanike. Ndamusubiza ngo toka shitani mu izina rya Yesu, nunyanika Imana izanyanura, wowe nakumennye umutwe. Niba mwanumvisha marikodi ndi kumubwira ngo nakumennye umutwe wanzoka we, n'uyu muntu twabivuganaga ntabwo yari Bosco Mpaye. Arambwira ngo ubwo bodiyo bwawe unyita inzoka ngo wamennye umutwe, umenye ko utazawumena n'abanjye bakwegereye, ahubwo itegure tukumene, tukwereke ari twebwe wandaya we mbaya yirirwa igenda kuri Pastor Korode. Arambwira ngo ndakubwiye ngo nutava kuri Pastor Korode, Bosco Mpaye, Zekiyeli, Mugwiza na nibishaka umuhanuzi uziza ko avuga uburaya bwawe n'abo basirikare. Narumvise ko wabareze mu nkiko, ariko nibagira icyo baba nzagusozanya n'abo bana bawe mbashyire aho abandi banyarwanda bari. Kuri iyi nshuro Giraneza iri ku isoko, iri kugurishwa. Umuntu ufite miliyoni 10 azizane mwihere Giraneza akomeze kuko irakora. Ubaye uzi no guhangana no kugira gute yaguhemba, na biriya bintu bakora ngo bahembwe yaguhemba rwose. Uzazizane nyiguhereze, igiciro cyayo ndakivuze. Miliyoni 10 uzazizane nkwihere Giraneza uyijyane rwose. Sinzi abakunzi banjye ko barafatiye inkuru, sinzi abafana banjye ko bafatiye inkuru, ariko jewe Mutesi mu izina ryanjye bwite ndapfukamye imbere ya Giraneza, mu izina ryanjye bwite, mu izina rya Giraneza sabye imbabazi umuntu wese, yaba ikiganiro cyakorewe kuri Giraneza ntarimo kikakubabaza umbabarire, yaba ibiganiro nakoze kuri Giraneza bikagucumuza bikakubabaza umbabarire, yaba icyo navuze ntagombaga kuvuga umbabarire. Ndasezeye, ndagiye. Ibintu mbonye banyarwanda birimo akagambane, birimo kwicwa, ko umuntu yakubwira akazakwica, birimo guhimbirwa ikinyoma mbonye kingana gutya, ejo umuntu yakora n'ikindi. Ndayisezeye. Abo twabanaga kuri iyi mihanda mwavugaga Pastor Mutesi, mwavuga abamuvugaga neza, abamuvugaga nabi, ndabasezeye. Kuko warize uri mu butayu nkakumva, manuwe no kukumara intimba. Nongeye kubasuhuza nshuti bakunzi ba Giraneza, abakunzi ba Pastor Mutesi, abakunzi b'ijambo ry'Imana, abakunzi b'ibiganiro bihakorerwa, ndetse n'abafatanyabikorwa dufatanya umurimo w'Imana wo kugera kuri babandi muri Giraneza. Amahoro y'Imana abane natwe twese. Murambabarira nkoze ikintu management yanjye ishobora kuba itari kumva neza,
muzi ikintu abakunzi banjye bamwe na bamwe bashobora kuba tutari guhurizaho, ndetse nakabaye ndi umugeni waramye, ntabwo nakabaye nza kuri kamera cyangwa nkaba ndi mu kwa buki muri honeymoon nk'uko mujya mubyita. Ariko mbere yo kugira ngo ngende, mbere yuko njya muri honeymoon, nanze kugenda nsize abakunzi banjye mu gihirahiro, cyangwa abana b'Imana mbasize mu rujijo, cyangwa imitima yaguye nyisize ikomeje kuryama. Nanze kujya kwishima kandi hari abari kurira. Tugiye gukora ikiganiro gikubiyemo ingingo, ngira ngo ni nk'enye hari mbatari 5. Ingingo ya mbere ni ugushima Imana. Ingingo ya kabiri ni ugushima abantu. Ingingo ya gatatu ni ukuvuga ku bintu biri gutrendinga bya Sia na Pastor Mutesi na Pastor Steven, ngashyiraho umucyo kuko burya ukuri kuravuna ariko kurakiza. Gatanga ukuri kw'ibyo bintu, abakira bagakira, ariko byanga bikunda hari ukeneye kumenya ngo bimeze bite, kuko niba message zigera muri 700 zimaze kongeraho zimbaza ngo ni ibiki wadusobanuriye, birakwiriye ko nagira icyo mbivugaho. Ingingo ya kane ngira ngo ni ugusezera YouTube, gusezera kuri YouTube, mbabwira n'impamvu itumye asezera YouTube. Ingingo ya gatanu ni ugusaba imbabazi umuntu wese naba narakoreye ikosa kuva 2017 nkigera hano kuri réseaux sociaux. Ndetse no kubabwira ko gira neza iri ku isoko, wayishaka yayigura. Reka tubanze dusenga Imana. Data mu izina rya Yesu turagushimye, icyubahiro ni icyawe. Tugushimiye ko udukunda, tugushimiye ko uri umubyeyi, tugushimiye ko nta na rimwe uzigera utwirengagiza. Reka icyubahiro cyawe gikomeze kubana natwe muri byose, neza yabane natwe, urukundo rwawe rukomeze kutugota mu izina rya Yesu, amen. Murabona rero ntago meze neza. Cyane najyaga mbona abantu abageni benshi barwara, nkibaza ikintu kiba mu bageni ku buryo barwara kikanyobera, ariko ndabona nanjye cyangezeho. Ndarwaye ariko si cyane, biraza kumera neza. Ashobora kuba hari umunaniro, yabona ari gutegura ubukwe bararuha cyane, ariko biraza gushira. Icya mbere ndashima Imana. Ndashima Imana itari nk'abantu, ndashima Imana itareba nk'abantu, ndashima Imana idakora nk'abantu, ndashima Imana itavuga nk'abantu, ndashima Imana itumva amabwire, ndashima Imana itagisha inama, ndashima Imana yishoboye, ndashima Imana yuzuye kugira neza, ndashima Imana yibuza kurakara, ndashima Imana ivubira imvura ababi n'abeza, ndashima Imana yuzuye imbabazi, ndashima Imana idasaba inkunga, idasaba imfashanyo, ndashima Imana itandika inzandiko isaba amahanga kugira ngo ayitere inkunga itabare runaka. Ndashima Imana yuzuye kugira neza, ndashima Imana ivuga bikaba, ndashima Imana itabeshya, ndashima Imana, ndashima Imana. Imana ibyumve ko nyishimiye, ndashimira Imana mu buryo bwose. Imana ihabwa icyubahiro. Kuvuga ngo ndagiye mu kwa buki ntaje gufatanya n'abakunzi banjye gushima, ntago byankundira. Ikindi ubukwe muzabukurikirana uko bwagiye bugenda kuri gira neza, niho muzajya mubukurikiranira. Baracyatunganya amavideo ngo bakuremo ibitari ngombwa kujyamo, udukosa twaba twarabaye byose bari kuvanamo, kuko buriya video irimo umuryango, irimo ababyeyi barayitondera. Niyo mpamvu banze ko mbinyuza live, nanjye nashaka kubinyuza live, ariko umuryango urampakanira, urambwira ngo ya muzabifate muzabikosore nyuma, kuko live ntisiba. Umubyeyi ashobora kunyara akikubita hasi ugasanga nicyo kibaye igicuruzwa. Ngerageza kubyumva, ariko video yose kugeza batwikurura muzayibona kuri gira neza. Rero nshimiye Imana. Mw'abantu mwe murabizi ko ubukwe bwanjye bwagize ibintu byinshi cyane by'ibibazo biza mu kanya gato.
abahanura barahanura bavuga ko butazaba, abavuga ko bazaburoga, bavuga ko abantu bazasara, ibintu byinshi cyane biraba, biravugwa bigira gute, ariko ibyo byose Imana yihagije irabikemura, ibigenza neza, ubukwe bugenda neza, buba bwiza, abantu bararya, abantu baranywa, bararirimbirwa, abantu byagenze neza, ubukwe bwanjye bwagenze neza, ndabishimira Imana cyane. Ndashimira abantu, mbere ya byose ndashimira umuryango wanjye, umuryango wanjye ndawushimira, Imana iwuha umugisha bwo guhagararana nanjye bakanshyigikira, ubukwe bukagenda neza. Ndashimira kwa data bukwe, Imana ibaha umugisha mwinshi cyane kubwo guhagararana natwe rwose, ubukwe bukagenda neza, kandi kuba baranyishimiye bakampa ikaze mu muryango wabo, Imana ihabwa icyubahiro. Ndabashimira cyane. Ndashimira inshuti n'abavandimwe batubaye hafi, ndashimira itorero, by'umwihariko itorero mbarizwamo Solo Healing Revival Church, ndarishimira, ndashimira umushumba wanjye ko yampaye inka, abari bahari, yafashe ijambo, Prophet Claude aduha inka, kandi mbizi neza ko yatanze inka ya kibyeyi, ntabwo yatanze inka idataha, igihe nikigera tuzajya kuyizana, Imana imuha umugisha, tuzajya gukura ubwatsi, ngira ngo nibyo bibanza, nubwo inka ya kibyeyi batayikurira ubwatsi. Ndashimira Bishop Habineza wansezeranyije, nanakuraho urujijo rw'abantu bavuga ko nabuze umupasiteri unsezeranya. Hoya, ntabwo nabuze umupasiteri unsezeranya, ntabwo Bishop Habineza yansezeranyije ko nabuze umupasiteri unsezeranya. Oya, muri iki gihugu harimo abapasiteri benshi cyane, hari abapasiteri aho nsengera, hari abapasiteri, hari abantu benshi cyane dukorana umurimo w'Imana muri iki gihugu. Ntabwo rero nabuze unsezeranya, kuko ntabwo iyo nza kuba mpagaze njyenyine nari kubibabwira kandi bari kubikora. Oya, ntabwo nabuze umupasiteri unsezeranya, nasezeranyijwe na Habineza kuko ari we wagombaga kunsezeranya. Muri plani y'Imana hari handitswemo ko ubukwe bwa Pasiteri Mutesi na Murindwa Ferdinand nta wundi uzabasezeranya usibye Habineza. So icyo kinaveho cyane, kandi namushimira cyane, ni umuntu w'Imana, ni umubishopu mwiza cyane, umwana mwiza, Imana imuha umugisha, yarantwerereye ku buryo buhagije. Murabizi hari igihe umuntu ugusezeranya arabanza akakwaka n'amafaranga, ariko we yarayampaye, ahagararana nanjye, twarasenganye cyane, bukwe buri minsi ingahe, dufata amasengesho, yaba pare, yaba marene, yaba n'abandi, turasenga. Namukundiye amasengesho, kandi Imana ibyo yatubwiye byose twabirebesheje amaso. Ibyo Satani yari yapanze byose nta na kimwe cyabaye, cyokora twabonye ibimenyetso byabyo nabyo bitagize icyo bitwaye, kugira ngo Imana itwereke ko itari iri kutubeshya. Ndashima Imana rero ko ibyo bintu byose byagenze neza, nawe ndamushimiye. Ndashimira abanyetorero, ndashimira umupasiteri w'aho twasezeraniye, Imana imuha umugisha mwinshi cyane. Ndashimira abakozi b'Imana muri rusange, abashumba twari kumwe, Imana ibaha umugisha mwinshi cyane. Ndashimira abakristo bitabiriye ubukwe bwanjye, nabonaga hari abo nzi, abo ntazi, abo Murindwa azi, abatazi, abanyarwanda muri rusange ndabashimira. Ndashimira igihugu cyanjye, ndashimira abantu bifatanije nanjye, abantu bantwerereye, Mana ndabashimiye, abanyandikiye, abampaye intwererano, abahagararanye nanjye, ndabashimiye cyane. Imana ibaha umugisha mwinshi cyane. By'umwihariko ndashimira marene wanjye imbere y'isi yose, marene wanjye Imana imuha umugisha, ihagararanye nanjye ku rwego rukomeye, kandi twari dufitanye amateka akomeye. Ndamushimira Imana yakoze ibishoboka byose kugira ngo umutima wanjye unezerwe, kandi ni ukuri yandemeye umunezero. Imana yandemeye umunezero imukoresheje. Marene, Imana yo mu ijuru n'umugabo wawe izabane namwe, izabagire neza, ijye ibaha iby'imitima yanyu isaba, igukubire inshuro 1000 ibyo wakoresheje byose mu bukwe bwanjye, nk'uko wari waransezeranyije ko utazandeka, uzabana nanjye kugeza ngeze mu rugo rwanjye uhangejeje. Imana iguha umugisha, Imana imuha umugisha cyane. Abantu bari muri Australia baramuzi, muzamfashe kumushimira nagaruka
muzamushimire cyane, yahagaze nk'umubyeyi akora ibintu bidasanzwe mu gihe kidasanzwe, ndamureba ndumirwa. Ndashimira abantu batwambitse muri dote, twambitswe na Dani Collection, niwe wakoze decoration. Imana imuha umugisha mwinshi cyane, yahagararanye nanjye mu buryo bukomeye, ankorera ibintu byiza, yakoze nk'umuvandimwe, ntabwo yakoze nk'umucuruzi. Abantu rero mugane Dani Collection, akora ibintu byiza cyane. Unakeneye nimero wambwira uti mpa nimero z'umuntu wakudekoreye, ni nawe wari watwambitse. Birya bintu byose mwabonye twambaye mu gusaba no mu gukwa ni Dani, Imana imuha umugisha. Ndashimira Noran Shop, akorera ku Gisimenti, agakorera no mu mujyi mu isoko rya Nyarugenge, agakorera no ku Gisimenti, aho Dani nawe akorera ku Gisimenti, baraturanye. Ndamushimira, niwe watwambitse mu kujya mu gusezerana mu rusengero ndetse no muri reception, arya amakanzu nayo nambaye, abafiye doneri n'imyenda abagabo bari bambaye, niwe watwambitse. Imana imuha umugisha mwinshi cyane rwose. Uzakenera kwambara uko nayo nambaye cyangwa kubirenzaho, azambwire murangire, aba bantu babikora neza cyane. Turashimira kandi Nagira Neza Food, turashimira kampani yanjye yo guteka, nayo yatetse neza cyane. Mujye mumpa n'akazi, murabizi ko ari byo nkora, ibintu byose byagenze neza. Ndashimira abakora muri serivisi, nibagiwe ukuntu iriya kampani yitwa, ariko bakora serivisi neza. Baba bazanye ibirahure bigera muri 100, bazana bya ntuze zo gukonjesha ibyo kunywa, na turiya tumeni tumwe na tumwe nibo badukoze, bakora ibintu neza, bagasavinga bakabirangiza bagataha. Imana ibaha umugisha. Ndashimira Ange na Pamela bakoze, ndetse na Gatete na MC Rutayintare, rwose mwarakoze cyane, ibirori byanjye byagenze neza. Na MC Chita nawe Imana iguha umugisha, ibirori byacu byagenze neza, Imana iduhana umugisha. Abantu mwese mwaje mu birori byacu ndabashimiye, Imana iduhana umugisha. Abantu bahagararanye nanjye mu gusaba mu rukiko, bagahagarara nanjye muri bridal shower, bagahagarara nanjye mu gusaba no mu gukwa, bagahagarara nanjye muri mariage. Imana ibaha umugisha. Groupe Inshuti Nziza, mwakoze ibidasanzwe, abadamu beza. Groupe abagore b'abanyembaraga, mwarakoze, Imana ibaha umugisha. Ubutumwa bwanyu bwangezeho. Itorero Solution Church riyobowe na Tugirimana François Xavier, ukorera muri Arizona, ubutumwa bwanyu bwangezeho, mwarakoze cyane guhagararana nanjye. Na gift nziza mwampaye mu bukwe narayibonye, ndabashimira cyane, Imana ibaha umugisha. Ndashimira abantu benshi cyane, benshi, ariko by'umwihariko nanone ndashimira abadiaspora. Abadiaspora ntago nabavuga ngo mbarangize, ariko mwarakoze. Bamwe mwambuje no kujya mbavuga hano, ariko nukuri mwarakoze. Imana ibaha umugisha. Ibyo mwakoze byankoze ku mutima rwose pe. N'ubu hari abandi bakiri kuntwerera, hari abakiri kunyoreza agafanta, bambwira ko hari akabazo kabaye mu mishahara, abari kubikora. Imana ibaha umugisha. Ntacyo natanze n'ubuntu bw'Imana, ntacyo nakora kugira ngo munkunde cyangwa muhagarare nanjye kuri uru rwego. Imana ibaha umugisha. Mwese ndabashimiye, ndabashimiye cyane. Imana ibaha umugisha aho muherereye, ndabireba ndabizirikana, mwarakoze n'ukuri, ndabashimiye cyane. Imana ishimwe ko yankoreye ibitangaza, ikankorera bikomeye. Ikintu Imana yari ikoze cyari gikomeye, ntago cyari cyoroshye ku buryo nagombaga guhura n'intambara zoroshye. Oya, nagombaga guhura n'intambara ziri ku rwego rungana n'urwo iby'Imana ikoze. So ndasaba imbabazi abona ntatumiye. Murabizi ko muri kiriya gihe banyibye telefone, mbura amanimero y'abantu bose, utwo nagiye mbona nagiye nturaruza nyine mbona utunimero bamwe ngerageza kubabwira, abandi sinababona. Ariko nta wundi mutima mubi, ntacyo dupfa. Byari byiza ko twakwifatanya mu birori byiza, ni ukuri. Kandi ibirori byanjye ntibyakumiraga, ibirori byanjye ntawe byirukanye, ni ukuri pe. Wenda bagiye bumva ibyabereye mu bukwe. Mu bukwe bwanjye buri kantu kose kari gafite invitation yako. Abagombaga kuza mu rukiko bari biyizi, abaje mu gusaba no mu gukwa bari biyizi, abaje muri bridal shower bari biyizi tubiziranyeho, abaje mu rusengero nabo bari biyizi tunabiziranyeho. So rero mwene data umwe aza tutabivuganye ko azaza mu rusengero. Nari nzi neza ko azaba ari mu gusaba no mu gukwa cyangwa se muri reception.
ari ibyo mwumvishe, kubera ko buriya bene data ibintu dukora ku mbuga nkoranyambaga ushobora kugira ngo ubikoreye Mutesi gusa ukagira ngo birarangiye, nyamara Mutesi afite abantu benshi cyane, yaba amaraso ye, yaba inshuti ze, yaba abakunzi be, bo muri bo bikaba bitararangira. Sinibaza rero kuba nari umugeni wambaye ikanzu ko nari gutanga amabwiriza ngo basohore inde umuntu, ariko kubw'ikibazo kiba hagati yanjye nawe abantu benshi bazi cyangwa se batanazi, ntago umuryango wanjye n'ubu wari uzi ko ngishyamiranye nande na Pastor Claude. So rero ibyo bintu byose byabaye, baragira bati niba ari we muntu mwagiranye ibibazo, abashumba bari bugusezeranye, bari bugusengere, ntabwo arimo, niyicare nk'uko n'abandi bose bicaye. Urumva rero cyabaye ikibazo gikomeye cyane. Abantu benshi ku isi bazi ko njye na Pastor Claude aho umwe aciye undi yacisha umuriro, bazi ko njye nawe turi abantu bahigana, ariko simpigana nawe, nta nubwo mpanganye nawe. N'ibi byose nzi ko bizashira, nzi ko bizashira. Niba turi abantu b'Imana, nta nzangano tugomba kugira mu mitima yacu, hari ibintu biba bigomba kurangira. So rero ndumva ari icyo navuga ku byabaye. Nta bintu byaba byera ngo de, nta nubwo byaba byiza 100%, ntabwo ibintu byabura utuntu n'utundi. Hanyuma hirya yo gushima, ndumva maze gushima rwose, kandi umutima wanjye uranezerewe. Abantu mwese mwampaye igihe, mwampaye amagift menshi cyane, mwampaye amafaranga, mwansengeye, mwahagararanye nanjye, mwanyeretse ko muri kumwe nanjye. Abambwiraga bati ibintu byaba birimo kamera, njye ntabwo ndi buze, batamfata kuri kamera, kandi gutya na gutya, urabizi ibi namwe narabumvaga rwose, umuntu wese naramwumvaga. Abandi bakampa amafaranga, abandikiye abandi bati wa mugabo yavuze gutya na gutya ko ubukwe bwawe buzaba burimo abantu baroze ntibagiye kundoga. Ababwano ya muhumure, nta uzabaroga, biriya byo Satani yaratsinzwe, ibuye ryagaragaye ntiribayikisha isuka. Kandi wabashe kuvuga ibizaba cyangwa ibyo yenda gukora atandukanye n'uwabicecetse. Mwese rero ndabashimira Imana iduhana umugisha mwinshi cyane. Imana yasohoze isezerano ryayo, Imana yakoze ibyo yari yaravuganye nanjye, Imana ndayishimira n'ukuri. Hanyuma cya gatatu ngira ngo, cya mbere cyari gushima Imana, cya kabiri ari gushima abantu, icya gatatu ni ukuvuga ku nkuru za Siya muri kugenda mwumva hirya no hino. Mu by'ukuri ntabwo mbivugaho ibintu byinshi, ariko ndabyibuka ko kare nahamagaye Bosco Empire ndi kumubaza nti ibi bintu murimo mushyira hanze murabikura hehe, ni ibiki, ese byibuze umuntu uri kubikora afite iyihe nyungu? Bosco turaganira, arambwira ati buriya pasiteri ufite abantu bawe bakumva, nanjye mfite abanyumva. Abawe sinababwira ukuri ngo bakumve, n'abanjye nababwira ukuri ngo bakumve, ariko abantu bawe, abakunzi bawe, nota abantu banjye, abakunzi bawe, abafana bawe bashobora kumva ukuri kwawe. Rero wikomeza kwicara ngo utuze, kandi hari abantu bari mu cyaragati, niba ari cyaragati, niba ari cyaragati ntabwo nzi ko ari uko babivuga, bari kwibaza ngo ibi ni ibiki. Turetse ibyo, mfite message zari zimaze nkoze ikiganiro zigeze muri 700. Umuntu wese ari kumbwira ati se tubwire ibiki n'ibiki. Hari n'uwambwiye ngo yabonye uburozi bari kwerekana ngo inyoni yari yapfuye. Inyoni zibaho zigapfa, kuba inyoni yapfuye ntabwo ari ikidasanzwe ku buryo bavuga ngo ni uburozi bwaje mu bukwe bwa Pastor Mutesi. Ibyo byo mubyigizeyo. Hanyuma rero mwabantu mwe, ngiye kubera ko ndwaye, ntanashakaga no kumva ibi bintu cyane no kubibamo no kubireba cyane. Ntago nagerageje kutabijyamo, nagerageje kutabyumva cyane cyane ko numvaga harimo ibintu byinshi by'ibinyoma. Icya mbere harimo kumbeshyera ngo nahuje Asiya na Pastor Steven. Ndahangaha imbere yanyu n'imbere y'Imana, ngiyi Bibiliya ndi umupasiteri, sinigeze mpuza Asiya n'uriya mugabo, sinigeze mpuza Asiya n'uriya mugabo. Sinzi nuko bakundanye, sinzi n'igihe bamaze gukundanira, cyokora nabimenye byabaye. Uko niko kuri kwanjye ndi kubwira abakunzi ba Pastor Mutesi, ndi kubwira abafana ba Pastor Mutesi,
batazi ibi bintu ibyo ari byo, kuko iyi ni propaganda yakozwe. Ku munsi w'ubukwe kamarade yaraje apfukama imbere yanjye n'umugabo adusaba imbabazi pe, aratubwira ati ndi umwana wanyu, amakosa yose naba narakoze kuri YouTube mumbabarire. Arambwira ati mami, hari ikintu kiri kugutegurwaho kibi kizangiza isura yawe kikangiza izina ryawe, ariko nikiba uzihangana. Ndamubwira nti se kamara, ugira ngo ibyaba byose nyuma y'iki gitangaza Imana inkore wagize ngo kuri nge hari ibiro cyaba gipima, ariko kuko cyaje gifite n'undi muntu kiri kubabaza, niyo mpamvu ntabashije guceceka. Abantu benshi bazi ko Pastor Mutesi akunda guceceka, ngewe nceceka ku bintu byanjye ngewe ngenyine bitari mu ndi muntu, ariko ibyajemo abandi bantu ntago mbicecekaho. Oya, narababwiye ngo uzirinde kwisobanura, ariko uzasobanura ibintu. Ntago nje kwisobanura, ahubwo nje kubasobanurira ibintu. Nje kumenya ko uyu muntu akundana na Siya, nabimenye hashize igihe, hashize iminsi, kuko kwa Siya nkunda kujyayo njyanye y'abashyitsi, abantu bazi ko ndi inshuti ye bakaza tukajyana, n'ubu duherukayo. Ntago rero numva ari Steven twaba twarajyanyeyo gusa, kandi ndabyibuka ko tugiye no kujyayo. Nabibwiye uyu mudamu we batandukanye, bari bataratandukana, witwa Dodo. Ndamubwira nti pastor ari kumbwira ngo muherekeze kwa Siya. Hanyuma arambwira ati humura, nanjye yari yabimbwiye. Turagenda tugerayo, ndetse duhana n'ubuhamya na Siya, yumva pastor aranarira, akorwaho, aduhesha n'umugisha. Turi babiri, aravuga ati Imana yatumye abagabo banyu bapfa, ifite uko izabagenza, izabagirira neza. Tuva aho ngaho. Kuva navaho nta jambo naganiriye na Siya rivuga kuri Steven, ntaryo, ntarihari. Ahubwo Steven niwe wambwiye ko ashaka gukundana na Siya, ashaka gutereta Siya. Mbigira nayo kubera ko Siya mu biganiro byose nagiranaga nawe, ikijyanye no kuba yatereta cyangwa yateretwa ntago cyabagamo, kumurambagiza no kumurambagiriza ntibyabagamo, ntago mu biganiro byanjye nawe icyo kintu nticyabagamo. Hashize iminsi Siya arampamagara, arambwira ati ndi mu rukundo na wa mugabo. Nibyo? Yego. Ngerageza no kumubaza nk'umubyeyi, ndetse anamvamo. Ndamubwira nta Siya, urabona uriya mugabo atandukanye n'abagore benshi. Byo umuntu yatandukana n'abantu atari we mubi, cyangwa se ari nawe mubi, akaba yagushaka akikosora, cyangwa se akaba yagushaka ukamubera impozamarira. Siya mu ijambo rimwe yaransubije arambwira ngo nkurikije uko yanganirije nasanze ntacyo atwaye, ahubwo abo batandukanye ari bo bagiye bamubera mubi. Ibyo bintu ndaceceka mbiha iminsi, ariko Steven arazanyereka ko ari mu rukundo na Siya pe. Ibyo ibikorwa byose amukorera iki, no nawe mugira inama, ariko nawe amvamo. Ndamugana Steven kuri mu rukundo na Siya, kandi nkaba mbibona ko ukunda umugore wawe Dodo. Wasubiranye n'umugore wawe, wasubiranye n'umugore wawe koko ukabana n'umugore wawe Steve, utabeshye mubaza ibintu byinshi cyane, mbese meze nk'umuntu kugira gute, atari ukumubuza Siya, bwo ndi kumubwira ngo ntasenye, nasubirane n'umugore we. Steven nawe amvamo, aragenda abibwira Siya. Nyuma yaho nabaye nk'umuntu ugiranye ikibazo n'abantu babiri. Yaba Siya yabwiye Steven ko namumubujije, nkamubwira nti uriya mugabo utandukanye n'abagore gutya gutyo uzamushobora. Steven abwira Siya ati nanjye yarakumbuje akambwira ngo nisubirane na mama nde, na mama w'umwana. Mba hagati yabo mbaye nk'umuntu bose wabakoreye amakosa. Ariko iyo uri umubyeyi uvuga nk'umubyeyi, ukwanga akakwanga cyangwa ukunda akagukunda. Yaba Siya nta kibi namwifurizaga, yaba na Steven kumubwira ngo asubirane n'umugore we nta kibi namwifurizaga, ahubwo nuko yanyerekaga ko akimukunze, kandi mbona bakivugana bakinaganira. Siya nawe nagombaga kumugira inama nk'umubyeyi, yari ahaye igitekerezo cy'ibyo arimo kandi yijyanyemo, atagize n'amarangamutima y'undi muntu. Steven ambwira ukuntu yagiye iwabo, ukuntu ababyeyi babasengeye, akambwira ibikorwa akora. Mu by'ukuri ntago Steven yagiraga nabi, na Siya kubyakira ntiyagiraga nabi, kuko bari abantu bari mu rukundo, kandi bari abantu bari muri fiançailles.
ariko hashize iminsi Steven andegera Asiya, andegeye Asiya yamundegeye turi aba babiri, umwe babiri. Ibintu yambwiye nibwo nagize amarangamutima, ndababara pe, ndababara, mvuga nabi ku rwego rwo hejuru, nkuko usibye no kuri Asiya no kurundi wese nabivuga. Ariko amarangamutima nari ndi kuyagira nyazamura hagati y'abantu babiri, uri kundegera n'undi, ndababara. Ari byo bintu mwumvishe. Mu by'ukuri twese ntawe utaganirira hiherereye. Nawe uri kuncira urubanza iyo urahiherereye ugira uko uganira, mukaba mwanegura n'umuntu mukaba mwanamuvuga. Na Asiya nibyo bintu namubwiye, umunsi ibintu byamenyekanaga, kandi kuri inshuro nta kibazo ufitanye nawe pe. Noneho ndababara kuko reka mbabwire, ngiyi Bibiliya ku isi yose dutuyemo nihaboneka umuntu wambaye ipantaro w'umugabo uza akavuga ngo Pastor Mutesi yandiye amafaranga ambeshya urukundo, muzamenye ko ibyo nababwiraga byose byari ibinyoma. Nabisubiramo, sinemeranya n'umugabo cyangwa umugore barya amafaranga y'abandi bazi neza ko bari kubeshya abantu urukundo. Hari amafaranga umuntu aguha aguhesheje umugisha, ayo nanjye nayarya. Ariko hari n'ayo umuntu aguha yamaze kugutereta azi ko ari gukorera umugabo we cyangwa ari gukorera umugore we. Ibi bintu bikoze ukabikora ukijijwe uzi Imana, uri umuhemu wabishatse wabihisemo, ni ukuri ubugize nabi. Ariko ubikoze utarakizwa, ibyo dukora turi mu buje byose Imana irabyirengagiza. Ntabwo ari kuri Asiya gusa, no ku wundi muntu wakora kiriya kintu. Ibi bintu, aya majwi mwumva nayo mu bihe byashize. Ibi bintu bimaze kubangiza nari amarangamutima nanababaye, urabona ko ikigaragara byahise bijya hanze. Asiya ubwo duherukana nibwo yambwije ukuri. Arambwira ati rero nabonye runaka bitavamo. Arambwira ngerageza kumwumva rwose pe. Uko nari namwanze, uko nari nagize gute, buriya wumvisha uruhande rumwe ushobora gukora amakosa. Ndamwumva, ndavuga ngo amahitamo y'umuntu yubahwe. Nsa nk'ujya ku ruhande gatoya, ndatuza, cyo kuranganiriza nde Steven. Ndamuganiriza rwose, anambwira ko ari kongera kwiyunga na mama w'umwana we bimeze neza. Ikintu gikomeye cyabaye hagati ye na Asiya nuko bamaze kubyumvikana ko batakibanye, bakongera bakaba inshuti nk'abavandimwe. Ibi byose bona by'aya mavideo n'ariya message n'ariya voice byari byararangiye pe. Abashwana barashwanye, bavugana baravuze, navuga neza baravuze neza, ariko abantu barongera bariyunga nk'abakristo, bagira ubushuti bwa kivandimwe pe. Bari basigaye baganira kivandimwe. Niba muri uko kuganira kivandimwe wenda baraje kongera kwiyunga mu bundi buryo simbizi. Noneho ndashaka kubabwira ko umuntu wakoze iki kintu cyo gusohora amavideo, cyo gusohora amajwi, ni umuntu udakunda Asiya, ni umuntu udakunda Pastor Mutesi, kandi umuntu udakunda Pastor Steven. Kuko aya majwi ibintu bimaze kugera hanze, ntamagaye Steven. Arambwira ati rero Pastor, atari amajwi njya kuyashyira hanze. Nahamagawe n'umuntu umwe gutya w'umuhanzi ukunda kunyita papa we, ko twakundaga kuganira ibyanjye na Asiya. Ngo arambaza ngo se buriya Mutesi ngo natarifatanyije na Asiya kuko uryo twawe. Ngo Steven aramubwira ntago bifatanyije, naguha amajwi ya Mutesi nkakumvisha ukuntu yari ari kunenga nde Asiya. Aba ngo arayamuhaye. Ko niko kuri kwa Steven yanyibwiriye ejo. Aba ngo arayamuhaye. Ndamubaza ni video se zoti video nazimuhaye kwa kundi zifunguka rimwe. Ariko uwo muntu yamumbwira nkumva nawe ni nyangamagayo ntago yabikora kwandagaza Asiya ngo nanjye anyandagaze. Ikintu nakoze ni iki, nagerageje kuvugana na Asiya. Ariko mu by'ukuri reka mbabwire mwa bantu mwe, imihanda wa mugani wabona imihanda yuzuyeho ubugome pe. Umuntu wakoze iki kintu ni umuntu udakunda Asiya, ni umuntu udakunda Pastor Mutesi, ni umuntu udakunda Steven. Kuko ikigaragara ibi bintu byo Steven yarabitanze pe, biva muri telefone ye arabitanga.
ariko nkurikije ukuntu ameze n'amarira ari kurira biragaragara ko atari we wasebeje nde Asiya, ahubwo abo yahaye ibi bintu bari barwaye Mutesi, bari barwaye Asiya. Uko byagenda kose ni abantu bari baturwaye. Ibyo birarangira, amajwi ajya hanze. Aya majwi impamvu mubona yambabaje nuko byaje ari ibintu byarangiye, barabikuririza. Mutesi yandagaje Asiya, Mutesi agize gute. Nukuri mbabwije ukuri nk'umukristo, indahiro yanjye nukuri, ngiyi Bibiliya sinzi umuntu wasohoye ariya majwi, anayasohora sinzi icyo yari agamije. Ni kwa kundi abantu baba bakurwaye, kuko niba umuntu yarambwiye atari ikintu kigiye gusohoka, nuvuga ngo bararebye bavuga ati Mutesi azabanza akora ubukwe, namara gukora ubukwe azajya mu kwabuki, ukwabuki naba kurimo azakuvamo atangira icyunamo, byanga bikunda ntazabona umwanya wo kuza kuvuga kuri ibi bintu. Reka tumukorere inkono ishyushye, tuvuge ko yaranze umugabo, yamara kuranga umugabo akaba nandagaje Asiya. Reka mbabwize ukuri, niba dukorana hano kuri YouTube mukaba nta bundi bugambanyi, nta rundi rwango, nta kindi kintu runaka mwari mugamije, noneho nimureke guhagarara ku ruhande rumwe, mukoresha iyo bwabaga, mugaragaza umuntu uri gutanga ibi bintu, mugaragaza aho ibi bintu byavuye, mugaragaza aya mavideo yavuye n'aya majwi, kuko jyewe nta nibiba muri telefone yanjye mwanya wo kubitanga, ntabiba muri n'ibiganiro ngengera na Steven nta bihari, ntabyo mfite. Noneho uyu muntu namara gufatwa mu by'ukuri azahanwa, ko gufata ubuzima bwite bw'abantu, ugafata ibintu abantu bakoreye mu ibanga, baganiriye mu ibanga cyangwa bakoranye mu ibanga, ukabishyira ku karubanda, ntabwo ari umuco w'Abanyarwanda, si n'ubumuntu, ahubwo ni ugushaka kwica umuntu ahagaze. Mu by'ukuri nawe ishyire mu mwanya, urebe ibintu byose wakoze mu rwiherero isi itazi, uwafata bimwe na bimwe akabiza. N'icyambere, kuba Asiya yaraciriye inzara agakora massage Steven nta cyaha cyari kirimo, kuko bari mu rukundo. Umuntu umusheri we yabimukorera. Kuba baraganiraga akamwita be, akamubwira ko umubiri umurya, akamubwira mashida, akagira gute, yari umukunzi we, yari umusheri we, yari umufiance we, nta cyaha cyari kibirimo. Icyari kuba icyaha ni igihe nk'uko nabivuze koko Asiya ari kuba bikora agambiriye kuzabaza Steven, agambiriye kuzamura igitwe ngo amubabaze, ariko bagize ibyo batumvikanaho. Ndabimenya nanjye nabimenye nyuma, bagize ibyo batumvikanaho, Asiya aramusezera. Ni uburenganzira bwe, ni uburenganzira bwe, kandi twese twabikora nk'uko yabikoze. Ariko ndibaza nyuma yo kumusezera, nyuma y'ibyo byose by'ayo majwi, nyuma yose aga yari yabaye, ibi bintu umuntu bizanye uyu munsi kuri iyi mihanda, abizanye ngo bitange iki? Bimarira iki sosiyete nyarwanda? Bimarira iki abatwumva? Bimarira iki abana bacu, abana ba Asiya n'abavandimwe be naho asengera? Bimara iki? Ese niba koko muvuga ko ari ibintu Mutesi ari gukora, mwebwe muri kubikoramo bishaka wiki? Uzi gufata umuntu mugafata ubuhiri mukajya mumukubita, mwakubita ikirenge cya janjagurika ukamubwira ngo nubwo wabaye ngo ni Pastor Mutesi, none se ubwo uri kumukubita ninde? Si wowe? Ese niba koko muri abakristo, muri abavandimwe, muri abantu bafite ubumuntu, ibi bintu gukomeza kubishyira hanze bikorwaho ibiganiro birafasha iki? Niba mudashaka kwica umuntu ahagaze, birafasha iki usibye gushaka kwica umuntu ahagaze? Ese niba koko Asiya yaraganiriye na Steven, kuzana ibiganiro baganiriye mubyumvisha isi, koko mukunda Asiya, katwemere ko wenda Mutesi we ari mubi, Asiya se we yaba yaragize ati yakoze iki? Ese kuba yakunda, none se ubu kujya aganire n'umuntu ari babiri, ibyo yaganira n'umuntu ari babiri abyumve hanze, ibi bintu byo murabona ari umuco? Ngewe icyo nababwira ni kimwe, mube tayari kuzasobanura aho mwakuye aya mavideo, aho mwakuye n'aya majwi, noneho mugakora propaganda, mwarangiza mukaza kwitwaza muvuga ngo muravuga ko ari Mutesi wabivuze, muravuga ko ari Mutesi uri kubikora. Ese nakwikora nanjye nkikoraho? Ubundi se niba narazamuye amarangamutima nkavugamo n'amagambo mabi, ubu byari bikwiriye ko isi yose byumva? Biramara iki se? Usibye gusiga bikomerekeje imitima y'abantu, byamara iki? Sinigeze ndangira Asiya Steven,
byari uburenganzira bwe, ni mukuru yakwirangira cyangwa yakwihitiramo, sinigeze nanabatandukanya, byari uburenganzira bwe kumenya ko ibyo ari kujyamo yabijyamo cyangwa yabivamo. Ariko ndagaya, ndongeye kugaya umuntu washyize aya mavideo hanze, umuntu washyize aya majwi hanze, yaba ya Sia aganira na Steven, yaba ya Pastor Mutesi aganira na Steven. Umuntu wabishyize hanze pe, umuntu wese azamugaye. Uyu muntu ni inkozi y'ibibi, uyu muntu ni gateranyamiryango, uyu muntu ni gashoza ntambara, uyu muntu ni umugome, uyu muntu ni intumwa ya Satani. Kandi icyo yaragambiriye gukora, ushobora kwatsa umuriro ariko Imana ikawuzimya. Ushobora gutangiza intambara mbi ku buzima bwa Sia na Mutesi na Steven, yajya kurangira ikarangirira kuri wowe. Ibi ndabibabwiye, muzabimenya ni ukuri. Nta Steven wafashe aya majwi ngo yashyira hanze n'aya video ashaka gusebya Sia, ahubwo bamwe mu bo yizera abwira amabanga ye, abwira yasetse cyangwa akabwira yababaye, aba nibo bakoze ibingibi. Kandi kubikora nabwo umuntu nyirizina bahigaga ni Pasteur Mutesi ndetse na Sia. Ariko aho uri hose wigaye, aho uri hose wigaye, ukoze ikintu kibi kibabaza umutima w'umuntu ku buryo umutima w'umuntu washwanyagurika. Ndabinginze, uyu muntu ngewe nageze no ku rwego Steven ambwira ngo shaka umuntu washyize hanze aya majwi ndakwishyura. Umuntu wumva yakwemera gutanga uyu muntu washyize hanze aya majwi n'aya mavideo kugira ngo aregwe, ashyikirizwe inkiko, ibi bintu ntibizanongere. Namuvuga arahabwa ibihumbi 200, arahabwa nako amadolari 200, ubwo ni 280 by'amanyarwanda. Ukamuvuga ukavuga uti ni runaka niwe wabiduhaye, niwe wabituzaniye kugira ngo turangize Mutesi, turangiza Sia, tubakubitire kuri iyi mihanda, ni runaka wabizanye. Urahabwa amadolari 200 ahanye n'ibihumbi 280 by'amanyarwanda kugira ngo mbereke ko ntawe mpuriye nabyo. Kandi ukaza werekana ibimenyetso, ukavuga uti dore itariki yabitangiyeho, dore itariki yabiduhereyeho. Hanyuma abakunzi banjye namwe mwari mwababaye, mwumvaga mubabaye, mubabajwe n'ibi bintu, ni ukuri muhumure, singiye wabikoze, singiye wabivuze. Icyo nzi nagizeho amarangamutima, kandi icyo kintu nagisabiye na Sia imbabazi, nuko nazamuye ijwi nkamutuka, numvaga mbabaje pe, ariko yasobanuriye ukuri. Ibyo bintu byose birasibangana rwose pe. Ikindi abantu muvuga ngo aba bantu bararyamye bagize gute, ndi umugabo wo kubihamya, nabihakana, mfite n'ibimenyetso. Ntazagira umuntu ubeshyera Sia, Sia ntigeze aryamana na Steven. Byashoboka ko uri kubisakaza ari kugira ngo agaragaze ko Sia ari ikirara, ari indaya, ari iki. Ariko wapi, ni uburenganzira bwe kurambagizwa, ni uburenganzira bwe gusohora amarangamutima ye, ni uburenganzira bwe gukunda, ni n'uburenganzira bwe kuva mu rukundo adahemutse, ahubwo abona ibyo arimo atazabishobora. Ariko kumufata ibintu yaganiriye n'imbamutima n'amarangamutima, avuga nezerewe azi ko ari kuganiriza umuntu umwe, mukamufata mukabihereza isi, iki kintu ni ukwica umuntu ahagaze. Kandi nuko mutabizi, Sia arababaye ku rwego yanahagaraka ikubita hasi. Ni ukuri musigeho, muhagarare aho ngaho ibi bintu murimo. Ibi bintu muri kwica umuntu ahagaze. Ndabinginze, yewe uri gusohora amajwi, ngo uri gufite n'ibindi, ngo ufite n'andi mavideo, nibyo urabifite pe, wenda koko baranabiguhaye, ariko koko niba ufite umutima w'ubumuntu, ukaba uri umuntu ufite ubumuntu, ukaba uzi ko ibi bintu bikubayeho nawe utabyakira, ndabinginze mugarukire aho ngaho, mugarukire aho ngaho. Ibi si ibintu by'i Rwanda, ibi bintu bicike, ibi bintu bihagurukirwe. Abantu tuvuga ibintu ugasanga ibintu umuntu yaganiriye n'undi biri gucuruzwa, kandi wowe nabihaye utanamubwiye byibuze ngo abicuruze. Icyo nzi cyo ni amakosa pe. Ngewe ku bwanjye ruhande nta muntu nahaye aya majwi, nta n'uwo nahaye amavideo, nta n'ibyo ngira muri telefone yanjye, nta n'ibyo ntunga, nta n'ibiri muri telefone yanjye. Sinzi nanjye aho biri guturuka, iyaba nahamenyaga. Gusa birambabaje pe. Icya gatatu, icya kane ngira ngo niba atari icya gatanu, ndashaka kubabwira ko ngiye gusezera YouTube. Ngiye gusezera YouTube kubera impamvu z'akagambane gahari, impamvu z'urugomo n'ubugome biri muri aba bantu. Ndayisezeye.
nagize gutya, mwebwe muba mugira ngo umuntu arwana n'ibintu byoroshye. Narwanye n'ibintu bikomeye, ndwanira ahiherereye. Mbivuga gake nanga no kubizana muri hangana n'amavamuhira, nicaye ku ntebe ntamenyereye kwicaraho. Namwe murabizi ko ibintu byinshi byahindutse. Nagize gutya ndwana n'ibintu ntamenyereye kurwana nabyo, ngerageza kubyihangana no kubyihererana, ariko uko iminsi igenda yicuma ndimo ndagenda mbona ko bya bintu bikomeye. Umuntu yanyandikiye kuva tariki 23 z'ukwezi kwa kabiri 2024, muri cya gihe cya nyakwigendera igihe yapfaga. Ambwira amagambo mabi, arantuka, aranyandagaza, antuka ku gitsina ibyo nambariyeho, arantuka, ariko mu kuntuka akantuka agaruramo amajwi y'abantu bamwe na bamwe dukorana kuri YouTube. Icyo gihe yakoreshaga nimero guteranya 237 65 14 41 357. Ariko nza kumenya na nimero ye y'inyarwanda, turakurikirana, nza kumenya nimero ye y'inyarwanda. Nigeze gutanga itangazo ndavuga ngo bari muri Cameroon mwagerageza kumenya uyu muntu uhora ambwira ko hari ibikorwa bibi ashaka kuza gukora mu Rwanda kandi ngo ni ngewe azaheraho. Rero nduva ntabyerana, kuko umugome ubyigamba burya namwe yabahemukira mu mumenye. Ni itangazo nashyize hehe kuri stati yanjye. Arangije amakuru mfite ngo uyu muntu yagiye gushaka Bosco Empire, ashaka Bosco Empire ngo bakajya baganira, bakajya bavugana. Uko iminsi aranyandikira, akanyandikira amagambo mabi, umwaka urashira ariko ntazi uyu muntu, nzi ngo ni umuntu uba muri Cameroon. Inyarwanda ye twaje kuyimenya, ndetse na Bosco Empire aramuzi, niwe watanze na nimero y'inyarwanda. Ariko ikigaragara ashobora kuba yarabeshye Bosco Empire, kuko yaramubeshye ngo ni umusirikare, kandi bigaragara ko uyu muntu atari umusirikare, ubwo ari umugizi wa nabi, ariko waguririwe. Isaha n'isaha ushobora gukora ikintu kibi. Izi message nazisoma, ariko namara kuzisoma mumenye ko isaha n'isaha uyu muntu ashobora kunyica nkuko yabimbwiye. Ariko wenda niba icyo yamuhoraga ari uko ndi kuri YouTube, nimpava wenda ntabazabakinyishe nkuko yabimbwiye ngo ahantu ashaka kuzashyira. Arangije yandika message arayisiba. Uzabaze abasirikare b'inkotanyi, ndamubwira ngo nkurahiye Imana ibi uzabizira, Cameroon si kure, ahubwo urya urimenge, gusa Yesu aragukunda. Arongera nyandikira n'ibindi nabyo ahita bisiba. Dore nuko yandikaga, ndaza kubitanga, Spirira arabinyuzamo. Ndamubwira nti dayimoni ndakuborotse, nuca n'ahandi nzakuboroka. Mpita muboroka. Toka shitani mu izina rya Yesu. Hano yari ari kumbwira ngo azaza. Yari ari kumbwira ngo wandaya we, wambwakazi we, ndaje vuba nkwanike, nkwanikirize, nubwo wigize indaya y'abasirikare ngo urakanga, njyewe wapi ndaje nkwanike. Ndamusubiza ngo toka shitani mu izina rya Yesu, nunyanika Imana izanyanura, wowe nakumennye umutwe. Niba mwanumvisha amarikodi ndi kumubwira ngo nakumennye umutwe wanzoka we, n'uyu muntu twabivuganaga ntabwo yari Bosco Empire. Arambwira ngo ubwo bodiyo bwawe unyita inzoka ngo wamennye umutwe, umenye ko utazawumena n'abanjye bakwegereye, ahubwo itegure tukumene, tukwereke ari twebwe wandaya we mbaya yirirwa igenda kuri Pastor Claude. Ndamusubiza ngo nkurahiye Imana ibi uzabizira, Cameroon si kure, ahubwo urya urimenge, gusa Yesu aragukunda. Arambwira ngo Cameroon si iwanyu, ahubwo nunagarukayo ni njyewe uzakwisozereza, ndebe iyo ndaya yawe yindi Sabe aho izongera kugukura. Ndamusubiza ngo abazimu bashye pu. Arambwira ngo umuzimu ni wowe na mama Sharirene, nzabahanura
muri ayo mataje mwandayama. Ndamubwira ngo dayimoni ndakuborotse nuca nani nzakuboroka, ubwo ni za zindi ziri kugaruka. Ndamusubiza ngo nabanje Imana. Aravuga ngo toka shitani nakumenya umutwe wa zina rya Yesu, nakumenya umutwe. Arambwira ngo ndakubwiye ngo nutava kuri Pastor Korodi, Bosiko Impaya, Zekiyeri, Mugwiza na nibishaka umuhanuzi uziza ko avuga uburaya bwawe n'abo basirikare. Narumvise ko wabareze mu nkiko, ariko nibagira icyo baba nzagusozanya n'abo bana bawe mbashyire aho abandi banyarwanda bari. Ndavuga ngo toka shitani mu izina rya Yesu nakumenya umutwe. Ndamubaza ngo abandi banyarwanda barihe? Abazimu bashye pu. Ndamusubiza ngo ndumva ubwo se ntibirangiye. Ahita marikodi y'iminota 10 ahita yisiba ariko hari andi marikodi yampaye. None ikintu cyatumye menya uyu muntu uko ziranye na Bosco Impaya nuko bimwe mu byo yampaga yanabihaga Bosco Impaya. None nkumva Bosco Impaya arimo aragira gute, arimo arabikina. Abantu mwakurikiranye sene yabaye Muhanga, Bosco Impaya yagirana ikibazo n'umuhungu wanjye, ngewe nagiye nibaririza uyu muntu. Bosco Impaya aramuvuga, avuga ko ari umuntu w'umusirikare, ati ajya nampamagara video call nkamubona yambaye ibya gisirikare, ati muri mu yandi mantuze ye akoresha izina rya Bigwi, ngo yita Bigwi. Tujya kumushaka, uyu muntu mu gisirikare nta urimo. Nubwo abwira Bosco Impaya ko ari umusirikare, uyu muntu si umusirikare kuko no mu gisirikare nta urimo. Bagerageza kumpa nimero ye akoresha y'inyarwanda, n'irangamuntu ye iraboneka. Bivuze ngo ni umuntu uri hafi aha ngaha isaha n'isaha wakora ikintu runaka. Mbivuze kare, ndabizi ko kwicwa nakwicwa, ndabizi ko no gupfa nshobora gupfa. Ni afite na nimero y'inyarwanda afite na nimero y'inyarwanda rwose. Nimero y'inyarwanda ni 0782279799. Niyo nimero y'inyarwanda. Twaramenye byose ko Bosco Impaya bavuganaga, kuko bimwe mu byambwiraga numvishe biri gukinwa ku social media, niyo hantu nahise menya ko aziranye nabo. Kandi arambwira ko azanyica, amoye Mugwiza, amoye nibishaka, amoye Pastor Korode, amoye Zekiyeri, amoye Bosco Impaya. Rero niba abo bantu mu by'ukuri Mugwiza simuzi, sindamura amaso ku maso, Zekiyeri simuzi, namubonye yaje kunsaba imbabazi hano, nibishaka ni umuntu ntaheruka mu buzima bwanjye, nta nandi hantu nzi nahurira nawe, kuko aca iburyo ngaca ibumoso. Ni umuntu nyine widekaraye, wigize umuntu urwanya Mutesi. Hanyuma Bosco Impaya nta kibazo mfitanye nawe kuri inshuro. Pastor Korode kereka nimba ari ibindi binamisha biri inyuma yahangaya, ariko kugira ngo umuntu anyice binyandikire ngo anyice, kuvuga ngo azashyiraho inkotanyi zakiza abanyarwanda. Ngi inkotanyi nzi ko hari aho zakuye abanyarwanda, ntabwo nzi ko hari aho zakiza abanyarwanda. Kumbwira ko ngo nzabaze uwo mugabo twabyaranye ngo aho bari, ngo azanyicana n'abo bana b'uwo mugabo. Murumva ko ibi bintu birimo ikindi kintu. Mbere yo gusezera YouTube mbanje gushyira hanze ibi bintu, ntabwo nyisezeye kubw'ikindi kintu. None iki kintu kibaye cyo gufata amajwi n'amavideo by'umuntu bakabishyira hanze, barangiza bakavuga ngo baravuga ko ari Mutesi wabikoze. Iyi ni propaganda mbi ikomeye. Uwakoze ibi bintu abonye uko akoroga uburozi ngo anyice yanyice. Murabona hajemo kwicwa, hajemo kuvuga ko nzashyirwa ahantu ntazi, kandi amazina umuntu agarukaho ni ya mazina yo kuri social media abayeho atuka Mutesi agira gute. Rero ngewe Banyarwanda, namwe Banyarwandakazi, YouTube nayibayeho, navuzeho ijambo ry'Imana, navuzeho amagambo, nabaye motivator. YouTube habaye nakoreyeho ibikorwa byo gufasha, mbonaho n'abagira neza abandi baramfasha. Nayikoreyeho imirimo myinshi, nayikuyeho inshuti, nayikuyeho abavandimwe, nayikuyeho umugisha.
ariko nkurikije uko ijambo ry'Imana rivuga hano mu gitabo cy'Imigani igice cya 22:3 haranditse ngo umunyamakenga iyo abonye ibibije arabyikinga, ariko umuswa arakomeza akabijyamo akababazwa nabyo. Umunyamakenga iyo abonye ibibije arabyikinga. Ikigaragara kuri YouTube haje ibibi mu gihe leta y'u Rwanda itarakemura ibi bintu, mu gihe itarashyiraho umucyo w'uko imbuga nkoranyambaga zigomba gukora, cyangwa se n'uwasuzugwe kwenda nta munsi wenda n'umuvugizi atabivuga, ariko urabona biri kugenda bifata indi ntera. Niba umuntu ageze aho asohora amajwi y'umuntu n'amavideo akavuga ngo ni runaka akabihamya, sosiyete yose ikagera koko ngo nakora iki kintu ntazi naho kiri guturuka, biragaragara ko uyu muntu ejo yampimbira n'ikindi kintu. Nagerageje kumenya icyo mpfa n'aba bantu ndakibura, bamwe sina nabazi, abandi nta n'ikibi ndabakorera. Niba hano kuri YouTube hari ikintu naryaga nkakibacura, nukuri ndahavuye kugira ngo nacuraga ahage. Niba hari umugisha nahakuraga wawe, reka mpave kugira ngo uwo mugisha uwuhorane. YouTube ndayisezeye kubera iki kintu. Niba umuntu ashobora kumbwira amagambo nkaya akavuga ko azanyica, kandi akaba ari umuntu utazwi, umbwira amagambo ameze gutya, ambwira n'amazina y'abantu bameze nk'abo dufitanye ibibazo kuri YouTube, byaba byiza mbaye nyivuyeho kugeza igihe ibi bintu tuzamenya ngo ni ibiki. Niba umuntu ashobora guhimba ikintu cy'ikinyoma nk'iki cyica amarangamutima y'umuntu, cyica umuntu nka si yahagaze, akazana agashyira ku karubanda akavuga ngo ibi bintu biri gukorwa na Mutesi. Mutesi yamurangiye umugabo, ntazi n'ukuntu we n'uwo mugabo bahuye n'uko baganiriye. Biragaragara ko ejo muraza guhimba n'ikindi kintu cyanyicisha. So rero ndabasezeye rwose pe, ndabasezeye. Kandi hirya y'ibyo abantu mwese murambaza ngo upfa iki na Mugwiza. Mugwiza ntacyo mpfa nawe, sinanakuzi, niba gihari umbabarire. Nibishaka ntacyo mpfa nawe rwose pe, nkuzi tubana muri groupe yitwa Urufunguzo dusengana, nkuzi uri umukozi w'Imana, aho waje guhindukira gutyo sinzi igihe byabereye, ariko ikibazo nawe mfitanye nawe niba nta bindi umbabarire. Umuntu kumbwira ngo ari bunyice ampoye Ezekiyeli mperuka guhura nawe duhuriye hehe i Nyamata, nkikira n'umwana we yewe. Ezekiyeli nzi ko nta kindi kibazo nabifitanye nawe, ariko nimba ngeze ku rwego munyicisha biragaragara ko hari ikindi kibazo, umbabarire. Undi yambwiye ni Pastor Claude na Bosco Mpaye. Pastor Claude we nzi ko ibintu byanjye nawe byarangiye bitewe n'uko umuvugizi yavuze, bitewe n'urupapuro Claude yasinyiye kwa procureur. Mwabantu mwe nicaranye na Claude avuga yuko ankunda, avuga ko ndi mushikiwe, avuga ko atigeze angambanira, avuga ko binarangiye, aranandika aranasinya ko atazongera kumvuga nabi. Hirya yaho ahubwo yakoze ibirenze ibyo yasinyiye, bigaragara ko harimo ikindi kintu runaka ntazi. Pastor Koro imbere y'isi yose, niba mfitanye nawe ikibazo udashobora kuvuga, umbabarire n'Imana imbabarire. Yaba undi muntu wese wabaye kubera Pastor Mutesi, yaba umuntu utanyifuzaga kuri iyi mihanda, mwese mumbabarire kandi ndabasezeye. Nabanye namwe, twagiranye ibihe byiza, abantu bavuze amagambo menshi bashima mu bukwe bwanjye, harimo abasilamu, harimo abarokore, harimo amadini atandukanye, ariko birashoboka ko ari wo murimo Imana yagomba kuzankoresha. Umunyamakenga yabonye bije arabyikinga, mureke mbe nikinze, mvuye kuri YouTube. Niba hajemo kwicana, hakaba hajemo guhimbirana, kugerekaho amadosiye nk'aya ngaya, umuntu azi ngo Mutesi ntari buvuge ntawe uhari. YouTube ndayisezeye, ninagaruka kuri YouTube naza nje gukora ikindi kintu kidafite umuntu uzakirwanya. Ejo bundi nkorana ikiganiro na Bob bitaranaza, nari nababwiye ko nzajya mvuga ubutumwa bwiza. Birashoboka ko naje kuri YouTube nkavuga ubuhamya bwa Mutesi, nkavuga ubutumwa bwa Mutesi, nkavuga aribwo mwaheraga murwanya. Ako nivuga ubutumwa bwiza, nimwe burwanya nta kibazo nzaba mfite ko nyirabwo azaburwanirira, nabwo burihagije kandi bwo biranemeye ko bwarwanywa. Ndi umukozi, mfite company iteka, ndateka, dukora decoration, twambika abageni, turateka. Ibyo ngibyo nakora publicité yabyo, nanayikoresha n'ahandi, ariko narangiza nkabaho, kandi nkabaho nta muntu n'umwe ku isi mbangamiye. So abantu mwese twagiye tugonganira kuri YouTube,
uwo wumva hari umugisha we najyanye, uwabonaga agira neza wenda ishobora kuba iri gutera imbere kumurenza, ihagarare pe. Kuri iyi nshuro gira neza iri ku isoko, iri kugurishwa. Umuntu ufite miliyoni 10 azizane mwihere gira neza akomeze kuko irakora. Ubaye uzi no guhangana no kugira gute yaguhemba, na biriya bintu bakora ngo bahembwe yaguhemba rwose. Uzazizane nyiguhereze, igiciro cyayo ndakivuze. Miliyoni 10 uzazizane nkwihere gira neza uyijyane rwose. Sinzi abakunzi banjye ko barafatiye inkuru, sinzi abafana banjye ko bafatiye inkuru, ariko jewe Mutesi nka Mutesi numvaga nkuriye kuva kuri YouTube nkajya kwita ku muryango, nkajya gukora ibindi bintu. Imirimo nkora ni myinshi, murabizi ko nteka kandi n'akazi katoroshye. Ngiye kwita ku mugabo, ngiye kwita ku bana, ngiye kwita ku murimo w'Imana wo sinkuhagaritse. Ariko ibintu bijyanye n'ibiganiro, abantu mwese kwa dufitanye gahunda y'ibiganiro rwose pe, yaba ama TV live mwari mwamaze kuntumira, yabona haye promesse ko tuzaganira, mwumve ko nta biganiro bigihari. YouTube nayisezeye, ndayisezeye. Kireka ibi bintu byaya majwi y'umugore wa Pastor Nyakwigendera Nzawuke, ibintu byaya ma video, ibintu by'amajwi yanjye, nihaboneka umuntu wabikoze kandi akaba yahanwa, nibwo nshobora kugaruka kuri nkavuga ngo gira neza sinkigurishije. Ariko ibintu bitarajya hanze, uyu muntu ataramenyekana, ejo yankorera n'ikindi kintu kirenze iki ngiki. Rwose ntababeshye, naje kuri YouTube nta rwango ruhanzanye, ntawe nari nje gukomeretsa, ntawe nari nje kugirira nabi, nta n'uwo nari nje kubabaza. Ariko birangiye bibaye ikindi kintu, birangiye bica amarangamutima y'umuntu bakamuga ko ari njye uri kumwica, birangiye bahemukira umuntu bakabinyitirira, birangiye umuntu anyibwira ko azanyica amoye YouTube. Rero mwabantu mwe, aka kagambane kari kuri iyi mihanda kataragira uruhande rumwe ngo bimenyekane, ntabwo nge nagaruka. Nta muntu wajya kunyicira ahantu. Pastor Mutesi nzi gusoma no kwandika, amashuri nize, ntabwo nabura akazi uko kaba kameze kose, niyo bitaba no kwiga n'ubuntu bw'Imana bwakampereza. Hano nari mpari atari kubw'urwanga ari kubw'urukundo, ariko niba hajemo inzangano, hajemo kugambanirana, hajemo kwicana, hajemo ibikangisho no guterwa ubwoba, hajemo kuba umuntu yababazwa barangiza bakabinyitirira, mureke imihanda mbe nyivuyeho, mureke nyisezere, mureke nigendere. Bya biganiro twajyaga tugira nawe ukantega mikrofone ukambaza ngo gutya na gutya, byari biryoshye pe, hari nabo byagiriraga umumaro. Ariko mundeke ngire gute, mundeke mbisezere, mundeke mbisezere. Kandi ngiye mbabaye pe, ngiye mbabaye. Hari abantu batambereye abana beza, gufata umuntu mukamugambanira, mugakora ibibi byose ku muntu, mugashaka kugirira umuntu nabi, kugera ku rwego mushyira bikanisho byo kumwica, birimo n'ingenga bitekerezo mwumvishe, kugera ku rwego mufata umuntu mugafata ibintu yakoreye mu bwihisho mu rwiherero mukabishyira ku karubanda, yaba baramukajya mumubwira ko uwo muntu ari ngewe ntazi naho ibyo bintu biturutse. Ku rwego ibintu YouTube iri akagambane kameze gutya, biragaragara ko ncunze nabi n'ubuzima bwanjye nabuhasiga. Reka nkiza amagara yanjye nigendere. Abantu mwese numvishe uriya mugabo ambwira ko azanyica kubera mwebwe, mbisabiye imbabazi. Ntago naje hano nshaka urupfu, ariko niba mubona hari umugisha naryaga ntimuwubone ndawusize. Niba koko hari abakunzi bankundaga bakagira ibintu bama nibabibahe rwose pe, niba bakunde ndabibarekeye. Reka ngende njye mu bindi, njye gukora ibindi. Ariko nifuzaga ko mbere yuko ngenda shyira umucyo ku bintu kugira ngo y'abakunzi banjye, y'abafana banjye bazamenye ibyambayeho. Nshimira abantu b'abanyamasengesho babanye nanjye mu bihe byose kugeza iyi saha, kandi nabo mbasaba gukomeza gusenga kugira ngo bazamenye ibyambayeho. Niba umuhanga yaravuze ngo ntugafate icyemezo kugera ku rwego utagihindura, ngiye icyemezo mfashe n'icyo kuva kuri YouTube. Ngifashe nka Mutesi, sinzi niba ijuru rigishyigikiye, niba Imana ibibona ko ari cyo gihe cyo kuva kuri YouTube, imfashe muri iki cyemezo ihankure burundu.
kandi niba ngifashe kubw'umubabaro nkaba nyafite umurimo mugari ukomeye, Imana ibanze ishyire ku mugaragaro umuntu wakoze iki kintu cyo gusohora aya majwi n'amavideo, inkureho akagahinda n'umubabaro n'urubwa. Kabiri, Imana ibanze ishyire ku mugaragaro kintu mpfa n'aba bantu umuntu ambwira ko azanyica abampoye. Ibyo bitaraba sinzagaruka kuri YouTube. Abantu mwese mutazambona muzihangane. Abashaka kumpa akazi mfite nimero yanjye murayibona, muzajya mujya kuganira byagira neza, muzajya muyibona rwose mu mpakazi. Gukora ibindi ndabikomeje, murimo Imana ndawukomeje, gukoresha amaboko yanjye ndabikomeje, ariko ntabwo nagenda ntasezeye. Ninongera no kuvuga nzavuga ubutumwa bwiza, nzifate biramvuga ngo ubutumwa bwiza, igitabo ijambo ry'Imana dusome, nitumara gusoma mvuge, nimara kuvuga nsenge nigendere. Ibirenze kuri ibyo ntabizongera kubaho. Kandi mbere yuko ngenda ndi umuntu, ntago ndi umumarayika. Birashoboka ko mu myaka kuva 2017 kugeza 2025 ni imyaka 8. Birashoboka ko mu myaka 8 maze aha hantu nshobora kuba hari ibyo ntakoze neza, sabye imbabazi. Birashoboka ko ndetse izi mbabazi ntabwo ngomba kubisaba nicaye ndashaka gupfukama. Impamvu nshaka gupfukama, YouTube iriho abakuru, iriho abatoya, iriho abakecuru n'abasaza, iriho abana. Birashoboka ko mu minsi nahamaze nshobora kuba hari abasaza n'abakecuru nababaje, ariko mbere yuko ibyo byose nsaba imbabazi, ndapfukama ku bwabo, ndetse nubwo yaba ari umwana muto nawe ndapfukama ku bwe, nigendera amahoro, kuko ibintu mbonye birimo n'urupfu, birimo no kwicwa, birimo kugambanirwa, birimo kugezwayo, bitegurwa. Mwebwe hari imitego myinshi nagiye ntegwa, Imana ikayikuraho. Nagiye menya ibintu byinshi, nagiye menya amapropaganda yagiye apangwa, bampimbiye nk'ikintu ngo ngende no gufungwa, Imana igakinga ukuboko. Namenye ibintu byinshi cyane kuri iyi mihanda. Ndasabira abo nyisizeho, ndasabira abayisigayeho, namwe uko byagenda kose nimugira igikundiro muzakizira. Uzashobora guhangana, sinshoboye guhangana, sinshoboye gutukana, sinshoboye kujya umuntu avuga ngo nanjye mvuge, iyo abana ari mbishoboye nayigumaho, ariko kuko ntabishoboye nyiragahanga gato akarinda urugomo. Mu izina ryanjye bwite ndapfukamye imbere yagira neza, mu izina ryanjye bwite, mu izina ryagira neza, sabye imbabazi umuntu wese yaba ikiganiro cyakorewe kuri gira neza ntarimo kikakubabaza umbabarire, yaba ibiganiro nakoze kuri gira neza bikagucumuza bikakubabaza umbabarire, yaba icyo navuze ntagombaga kuvuga umbabarire. Ndasezeye, ndagiye. Ibintu mbonye banyarwanda birimo akagambane, birimo kwicwa, ko umuntu yakubwira akazakwica, birimo guhimbirwa ikinyoma mbonye kingana gutya, ejo umuntu yakora n'ikindi. Ndayisezeye. Abo twabanaga kuri iyi mihanda mwavugaga Pastor Mutesi, mwavuga abamuvugaga neza, abamuvugaga nabi, ndabasezeye. Mwese uwo twagiranye ikibazo, n'uwo naremereje, n'uwo nababaje, ambabarire n'Imana imbabarire, nigendera amahoro. Hanyuma abantu navanye kuri mu myaka 8 maze hano, dukomezanye mu gikari, mwivuga butumwa, nzajya nkora Zoom, yewe nzagerageza uko nkora kugira ngo dukomeze kubwirana ijambo ry'Imana. Ariko hano kuri YouTube ndahasezeye, ntabwo nzahagaruka, kereka Imana nkorera ariyo yonyine izaza ikambwira ngo mwana wanjye garuka kuri YouTube, kuko icyemezo ngifashe nta kivuganyeho n'Imana. Nzereza ko Imana ikora ibyo twavuze igakora n'ibyo tutavuze. Ngifashe nk'amahitamo yanjye, ngifashe nta mujyanama, ngifashe nka Mutesi. Imana nigishyigikira nzishima, nitanagishyigikira ubwiza mu mutima wo gukomera. Ibindi byose nakwihangana, ariko kugera ku rwego mufata umuntu mukica amarangamutima ye mukavuga ngo ni Mutesi ubikoze, biragaragara ko nejo bakwica umuntu barangiza bakanzana bakahandyamisha bakavuga ko nabikoze. So mwese murakoze kunyumva, reka dusenge. Data mu izina rya Yesu ndagushimiye, ngushimiye imyaka 8 maze hano kuri réseaux sociaux, ngushimiye ivuga butumwa ryahabereye,
ngushimiye ubufasha bwabaye binyuze muri gira neza, ngushimiye imitima yakize, ngushimiye abumvishe ijambo, ngushimiye abihannye, ngushimiye ingo zongeye kubakwa, ngushimiye abakobwa bakize ibikomere n'abagabo bakize ibikomere, ngushimiye umugisha wose waduhereye hano kuri gira neza. Ndagushimiye uhabwe icyubahiro, ngushimiye ubuntu bwawe, ngushimiye ibyiza byose wakoreye kuri gira neza. Mana ushimwe. Uwiteka, mbere yuko mpagarika gira neza, ndasabira imbabazi umuntu wese waba warakoze ikiganiro kuri gira neza agakora amakosa kugira ngo isi imubabarire. Mana, ndasabye kugira ngo gira neza, niba hari undi mumaro yari ifite azaba ari uhagarara hirengeye, njye ku bwanjye umurimo wa gira neza numvaga nawe urangiza. Umpera umugisha abakoze subscribe, abakoze ibintu byose kuri gira neza, abo twafatanyije ibikorwa bose ubampera umugisha. Imbabazi zawe zikomeze kubana nanjye, ukomeze kungirira neza, uha umugisha ibikorwa by'amaboko yanjye, uha umugisha umuntu wese wanyifurizaga umugisha, kandi n'unyifuriza inabi nawe umugirire neza. Ukomeze gufasha umuryango wa Siya wose, na Siya umukomeze umutima, kandi nzi ko ibihe bibi tuzabisiga. Nanjye ufashe, ndetse na Etienne umufashe, kandi bibi isomo rikomeye twize. Mana, ntituritaho twaryigiye. Warakoze kumpuza n'abantu nahuriye nabo hano kuri social media, warakoze kubampa nkaba mbafite bakaba ari inshuti zanjye. Unyemerere mbakomezanye, kandi uzampe kubabanira. Reka imbabazi zawe zibe ku muntu wese wumvishe ikiganiro, uwari ugitegereje wifuza kumenya ukuri. Imana imuhe umugisha muri byose, gusenze mu izina rya Yesu, amen. Imana ibahe umugisha abo twafatanije, abo twakoranye, abo twagendanye, abo twahanye ibiganiro, mwese ndabasezeye kandi mbasabiye umugisha w'Imana. Kandi abanyamasengesho mukomeze kunsengera. Niba umuntu yatura akavuga ko azanyica, nabonye aho umunyarwanda abwira undi ko azamwica koko akabikora. Sinjye wa mbere, sinjye wa nyuma, no gupfa napfa, ariko hamwe no kunsengera Imana izampe no gupfa neza. Niba koko uyu muntu agambere kunyica akaba azabikora nk'uko yabivuze, Imana izampe gupfa neza, kuko twese niyo nzira tuzapfa. Imana ikomeze kubana natwe, Imana ibahe umugisha, kandi mukomeze mugire ibiganiro byiza, muzatera imbere, muzagira umugisha. Ngiye ntawe mfitanye nawe ikibazo, ngiye ntawe nsigiye ikibazo. Amahoro y'Imana abane namwe mu izina rya Yesu, amen. kuko warize uri mu butayu nkakumva, manuwe no kukumara intimba.